yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda n'ine ese iyi miryango yakongera igahura kri di kadi merisper ni umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka hari aho neza abakunzi bacu mukurikiye abacu css tv mugire amahoro y'imana nitwa ufite inema asa umuta umunyamahanga w'umuryango css nkaba n'umukorerabushake w'uwo muryango umuryango css ni umuryango utegamiye kuri leta mu magambo arambuye y'igifaransa ni kuri du care d'innimare kiesperi mu kinyarwanda tugenekereje ni ijwi ry'umubyeyi utihebye uyu muryango rero ufite intego yo gushaka abari abana babura ibirenge mu gihe cya serivisi zidakorera abatutsi mu rwanda mu w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane no kubafasha kubahuza n'imiryango yabo baburanye nayo uyu munsi tugiye kuganira n'umwana witwa nyirasafari juliene ndamwita umwana kuko mu gihe cya jenoside atandukana n'umuryango we yari ari umwana uri mu kigero cy'imyaka itanu ubu ngubu ariko yarakuze arubatse afite urugo n'abana nyirasafari jiliyeni rero ni umwana utazi inkomoko ye arashakisha umuryango we niyo mpamvu yaje kugira ngo tuganire dufatanye twese abari bukurikira ubuhamya bwe kumufasha gushakisha umuryango we ni karibu nyirasafari jiliyene kugira ngo tuganire neza utubwire amateka yawe murakoze ni kwa nyirasafari jiliyene abanuye mu karere ka rubavu umurenge wa rubavu akagari ka buhaza umudugudu wa gabiro aba ni umwana ushakisha umuryango utazi nk'umwuko izina rya nyirasafari jiliyene jiliyene ryari izina rya mukuru wanjye kuko ari we nibuka nkaba nararisemo nkagi nawe nyirasafari ni izina ry'ababyeyi bangi bwite ndabyibuka iyo banyise nibuka ko papa wanjye yitwaga rutera intebe mama akitwa nyirandi mubanzi teresa papa akaba yarakoraga umwuga wo kuboha ibisika n'ibitebo mama akaba yarakoraga yarakoraga ibirago yabohaga ibirago tukaba twaduturiye hafi y'agasoko karimagamo inkono n'ibirago hirya yaho hari ikiraro kiraho umugezi utemba inzu yacu yari inzu ya kinyarwanda isakaje ibyatsi ku mbuga hari igiti kinini cy'umuvumu iyo waba agura iwacu warebaga ko gasoko nababwiye n'umugezi munini utemba w'ikiraro urwo rugendo rwa rero rwo kuva mu rugo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi igihembwe kimwe maganacyenda mirongo icyenda na kane nari kumwe na mama na papa na musaza wanjye na mukuru wanjye na murumuna wanjye abona ibatwari kumwe ariko tuza nza gutandukana na bo ndi hamwe na papa anwaye ku rutugu mu by'ukuri ikintu nibuka ni uko papa yanshize hasi kubera amasasu menshi n'abantu benshi n'inka hari na nijoro ubwo rero bwumburana nawe uko nguko ariko muri ako gace nkumva bahamagara ngo runaka wo mu ngororero runaka wo muri satinisike runaka wo muri giciye ayo niyo numvaga na runaka wo ku kabaya ariko nkabyumva nkiri muri ako ngaho mburaniye na papa ariko sinzi ngo ni hehe kuko bwari bwije ubwo nkurikira abandi bari baraho ntazi aho baraye nkararaho urugendo rwa ndukomezanya komezanya n'abo ngabo ntazi kugeza muri congo ngeziguma rero ubwo kuruwaruje niyo yaje inkura aho ngaho muri congo inzana hano ku mupaka w'u rwanda na congo aho bita konserine mu kigo cya konserine ubwo ure mu kigo cya konserine ni aho avuye nanone injyana croix rouge nanone imvana muri icyo kigo injyana mu kigo cyitwa imbabazi horoferi cyari giherereye mu karere ka rubavu ubwo rero icyo kigo cya horoferi imbabazi ni nawe namenye ubwenge ni nawe we natangiriye ishuri ubwo rero ngarukira mu mwaka wa mbere wa segonderi uwo mwaka urangije nibwo habayeho gusohora abana bajya mu miryango ariko ngewe nasohotse jya kwishakishiriza imibereho mu bw'ubuzima bwanjye nabashakishirije ruhengeri nabayeyo nshakisha nakoraga akazi ko mu rugo nakomeje gukora akazi mu ngo zinyuranye ntandukana nawe ngenda ahandi nibwo byageza womora na se w'umwana turabana tubyarana abana babiri umuhungu n'umukobwa umwe afite imyaka itanu undi afite umwaka umwe n'igice mu bw’ubuzima bwanjye none juliene ukimara kuva muri icyo kigo cy'imfubyi ibigo by'ifubyi binyuranye batubwiye ko wagiye gushakisha ubuzima akazi ko mu rugo mu ngo zinyuranye kugeza igihe ushatse n'umugabo ese muri izo nzira zose wanyuzemo ntabwo wigeze ushakisha amakuru y'umuryango wawe nawe ariko nkomeza kubaza abo mbonye batuye muri ako karere ka ngororero kabaya satisye nkababaza niba bamenya uwitwa rutera rutera intebe na nyirandi mubanzi teresa ariko bakambwira ko abo bantu batabazi nibwo naje kugeraho numva umuryango wa ssms ufasha guhuza abana baburanye n'ababyeyi babo ubwo rero mfata nimero yabo nanjye ndabavugisha baranyakira ubwo uyu munsi nkaba naje guhura ni mu muryango wa ssms kubaha ubuhamya bwange uwakumva ubu buhamya bwange yazamenyesha ssms akaba arankoreye urakoze urakoze juliyene mwakurikiye ubuhamya bw'umwana witwa nyasafari juliyene umwana ushakisha umuryango ntabwo azi inkomoko ye yatubwiye ko izina nyirasafari yagizwe n'ababyeyi be nyuma amaze kuba mukuru abatizwa juliyeni ariko kuba yarahisemo ko yitwa juliyeni ni uko yibukaga ko afite mukuru we witwa juliyeni akaba ariyo mpamvu yahisemo iryo zina ngo nawe yitwe juliyeni nyirasafari rero yibuka ko papa we yitwa rutera intebe bakundaga kwita rutera yabohaga ibisika n'ibitebo agahonda n'ibyatsi bita imigwegwe nanone yibuka ko mama we yitwa nyirandi mubansi teresa akaba yarabuhaga ibirago yibuka ko yavukanaga n'abavandimwe uretse uriya juliyene avuga wari mukuru we yari afite abavandimwe basaza be babiri na murumuna we wundi ariko ntabwo yibuka amazina yabo yibuka ko juliyene mu gihe cya jenoside jenoside yabaye juliyene batabana yari yaragiye ahantu ariko atazi ngo ni hehe gusa yumvaga iwaho bavuga abana bajya gusura famiye bava ngo bagiye kwa nyirakuru mu bugesera ariko ntabwo azi niba ari kwa nyirakuru se cyangwa nyirakuru byara papa we ntabwo azi rero niba juliyeni yari yaragiye kwa nyirakuru iyi bugesera gusa yibwa ko bahunze batakiri kumwe ikindi juliyeni yibuka yibuka ko bari batuye hafi y'isoko isoko ryari magamwe inkono n'ibirago kandi hepfo y'iryo soko hari umugezi munini utemba uriho ikiraro ikiraro cy'ibiti icyo kiraro bakinyuragaho n'amaguru abantu bacyambukagaho n'amaguru ntabwo cyari ikiraro cy'imodoka cyangwa se ikiraro kinyuraho za moto nicyo banyuragaho n'amaguru ikindi yibuka yibuka ko iwabo bari bafite inzu y'ibyatsi ya muviringo mu mbuga ku irembo hari igiti kinini cy'umuvumu no hirya y'urugo iruhande rw'inzu hafi aho hari umugano munini cyane ibindi juliyene yibuka yibuka ko bahingaga bahingaga ibigori hafi y'urugo bagahinga ingano amasaka n'amashaza mu dusozi twari duteganye n'iwabo turi hakurya y'iwabo abahinzi rero bahinga imbuto zinyuranye ubwo rero juliyene akurikije ibyo yibuka nubwo yari akiri muto yari afite yari mu kigero cy'imyaka itanu ariko uwo ari we wese wakumva aya makuru ubuhamya yaduhaye akamenya rutera intebe bitaga rutera wabuhaga ibisika akabuha ibirago nako akabuha ibisika akabuha n'ibitebo mama we akamenyanyira andi mubanzi terereza wabuhage ibirago rwose yaduha amakuru kugira ngo juliene nawe ashobore kubona umuryango we kandi birababaje cyane kubaho utazi inkomoko yawe utazi ngo uvukana nande utazi ngo nyirasenge ninde atazi ngo se wabo ninde rwose ni igikomere gikomeye mudufashe rero aba bana barababaye kandi bakeneye kumenya inkomoko yabo tsindi nongeraho nuko nyirasafaje liyene ku bijyanye n'ibimenyetso afite icyo gihe akiri umwana yari afite iromba rinini ariko ubu ubungubu ryarashize ariko icyo gihe yari afite iromba rinini ubwo rero nacyo ni ikimenyetso gishobora kubona ni ikimenyetso umuntu yashingiraho kugira ngo ashobore kubona umuryango we ubwo rero wamenya amakuru yamenyesha umuryango se esemesi akoresheje nimero murembere yanyu zeru karindwi umunani gatatu umunani gatatu kabiri karindwi kane karindwi murakoze yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda n'ine ese iyi miryango yakongera igahura kri di kadi mi ni umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka